jewe abahanzi ndabageraho reka banze nkumvisha ikibazo ahantu gihera muri dreams gihera mu kudreaminga kwacu nimba umuntu ashaka kuvuga ngo ngiyewe ngiye Burayi nubwo naba mayibobo bro ufite ubuzima bwiza iwanyu muri Africa you want to be homeless where not fear mistake get that do nubwo byamusabye gucibwa iwabo boy bishanya ikili bado yahisaje uzi yanebe yitwa Nizurihe ngo yitwa Nizurihe Nizo Nize Nizurihe iriya ntebe niko yitwa imwe bicaraho yikaraga yo mu biro nagana ninzi ko iriya ntebe yankubise amaso akibona Rastaman yinje kandi bampamaga mbwa ati hari umuntu uje kukura kuri ya gahunda y'ibiryo abantu mu mere yahise nshuhuje abasani bajya gusaba platform ndabashuje. So ladies and gentlemen, reka nguyi ikaze kuri Transit Line ndongeye gusuza amahoro y'Imana bane nawe banyita MC Buryohe banyita Shisho Moji MB Blues maître mwenyewe tuba tugomba kubana 5 kuri 5 ndagusuje nanone nkwifurije kugubwa neza aho uherereye hose udukurikiye murabizi maze kubimenyera ko twakira abastar batandukanye mu ngeri zitandukanye mu byo bakora uyu munsi mwakiriye Kilo de Master mwakiriye Bing Bang mwita BISHANYA mumuzi cyane mu ndirimbo bita Otsman n'izindi nyinshi Kilo de Tubadina n'izindi nyinshi cyane ikaze mu kiganiro bro murakoze cyane Buryohe Marasta yeah man twaherukanaga kera man byaciye iminsi kabisa kubera icyo uri kugira gutyo ukabura Bisha man nagugombi imihanda nagiri friendly bro imihanda nagiri friendly ishyamba sirye imihanda ugira gutyo ukaba yitsimbye ugakora ukagaruka imihanda ufite tazanye vibes z'ubufede taje gucuruza dororo utaje gucuruza iki dororo sindi unayikubaze dororo byose dororo shaka ari nk'ibintu biciriritse uje gucuruza just dororo nyine mama Imana looks zawe wazikora iki kugira ngo zibe zifite your look actually nazifunze indi style so nabikuyemo bikora indi style ndavuga ati birabaye looks zawe zikunda iyo zifunze iyo zirekuye nihe uburi enlace biterwa n'umwambaro nambaye hasi ariko my dreads is part of me so for sure rero zaba zifunze zaba zirekuye still ni DNA yanjye kabisa Bisha hari challenge wari wahura nayo ivuye kuri dreadlocks urugero wenda akabantu bavuga ati no mu jama hari service turi bumugoremo kubera ko afite dread runaka musically ntabwo birambaho cyane ariko mu buzima bwabanjije mbere yuko mba umuhanzi mbere yuko like career yanjye nyishira ku muziki gusa byigeze bimbaho ntabwo byabura mbwira ukuntu byagenze ibintu bibiri byambayeho nibi nigeze kujya ahantu ngiye kwaka ikiraka nari mfite restaurant muri ibintu by'ama deliveries I'm a chef man I can cook chief cooker I can cook man wow iyo niyo nindi tarantari abantu batari bazi so rero nagiye kureba uwo mu boss ngiye kumuha proposal secretary warambwiye ati zamuka boss nsanga ewana uzi yanebe yitwa Nizurihe ngo yitwa Nizurihe Nizo Nize Nizurihe iriya ntebe niko yitwa imwe bicaraho yikaraga yo mu biro nagana ninzi ko iriya ntebe yankubise amaso akibona Rastaman yinje kandi bampamaga mbwa ati hari umuntu uje kukura kuri ya gahunda y'ibiryo abantu mu mere yahise ahindukiza intebe ahita ntera umugongo kuri kw'Imana akimbona nta namwiriwe uramukoma nta namwiriwe ndamukoma abahindukije intebe ntera umugongo buriya yaravuze ati nk'iyingegera ijite hano kandi wasanga service wari ufite yaranayikeneye iri no kuri level nziza bari bamamagaye bari bamurekomendinze ko hari umurasta uteka neza ariko ntibamubwira ko ari umurasta akibona Rastaman rero ahindukiza intebe ubwo wabyitwaye muteho nabyanciye intege ariko buriya ngewe hari ikintu nshimira Imana iyo umuntu ankoreye ikintu kiri negative I try to prove them wrong so rero narababaye arambwira ngo subira hasi arangora ambwira
ndigendera nshaka ikiraka ahandi baturanye barakimba. Wow, iyo niyo response nziza iruta izindi. Washatse ikiraka ahandi baturanye barakikwiye. Akajya mbona buri gihe dukubitana ndi kudelivaringa nje kuri abakiriya banjye. None se ntago watekereje kuvuga ati ibi bintu biri gutuma clientele yanjye igabanyuka wabikuraho? Ye ntago ari uko neye, ntago umuntu umwe wenyine ntago ashobora guhindura ibitekerezo byanjye, especially iyo numva yuko ntacyo bya affectinga kuri service cyangwa se kucyo mugomba cyangwa se kucyo dupfana. So dreadlocks ntago arizo ziperforming akazi, ni umuntu performing akazi. So if you have that mentality, numva yuko ngomba kukudisqualifyinga mu bantu nakorana nabo, ntago ari undisqualifyinga ngenda kudisqualifying. Sawa biba ari na byiza cyane, ariko muri iki gihe bamaze kubyumva noneho ko umuntu ashobora gutunga dreadlocks agatanga na service nziza. Buriya niki cyatumye abantu noneho batangira twakira, rega ntago ari we wenyine, umve ko challenge ziba ari nyinshi. Ngiye mbona yuko ni evolution, abantu baratravelinga bakajya ahandi bakabona uko ibindi bimeze, imyumvire ikagenda ihinduka gutyo. Buriya abantu bafungiye ahantu hamwe ntago biga, ntago bamenye imico y'ahandi uko bimeze. Se aba bantu koko ni abantu basanzwe? Tuzi aba ministers bafite dreadlocks, nabonye nyakubahwa Perezida wa Repubulika ari kumwe wo muri Jamaica, Barbados, no muri Barbados hariya bafite ama dreadlocks. So umusatsi it's hair man, kandi bari wawe naca hair bari wawe urumva. So kereka wenda muri service ndi gutanga umusatsi ushobora kuba imbogamizi, wenda ari mu gikoni hari ukuntu wambara ukafunga umusatsi, kuko umusatsi wenda ushobora kuba wakanduza ibiryo. So icyo gihe wambara ingofero y'abashefu yabugenewe. Tujyane tukiri kuri look, birajyanirana. Hari look ufite ku jisho, ihereno ufite, ntago uri uwa mbere ndibonanye n'abandi bo hanze babashyira iyo look. Wayishyizeho ryari, bimaranye igihe kingana gute, n'indo yigushyiriyeho? Nayishyiriyeho mu mujyi, hari umushuti wanjye ubikora hariya muri chic, bafite tattoo shop, ahubwo abantu babibonye mwabagana, bakora neza. Ntago iyo boro yakubabaje? Oya, ntago ibabaza. Ni piercing. Ufite piercing? Hari herena ufite? Wapi? Okay, niba yaba ufite herena nari kukubwira uko bimera, ariko ni nko kugutera agashinge. Kaka ni gasanzwe. Okay, ngiye nabyumva noneho. Look ku muhanzi uyiha kangahe ku ijana? Look ku muhanzi, okay, buri umuhanzi ni ikintu kinini. Umuhanzi kuba ufite tala yo kuririmba ntago biba biguhagije. Niyo mpamvu abahanzi buriya kugira ngo umuhanzi umubone ari ku rwego rushimishije, hari work ibiri behind nyinshi. Umuhanzi agomba kuba asa neza, umuhanzi agomba kuba ari fashionable, umuhanzi agomba kuba afite character, umuhanzi agomba kuba azi kuririmba, umuhanzi agomba kuba azi kwifotoza, agomba kuba ari photogenic. Hari abahanzi nzi batari photogenic. Abo batari photogenic nabo ntago bari ku rwego rwa babandi ubona bujuje ibyo bisabwa, ibyo wavuze haruguru. So rero look ni ikintu gikonta cyane, kuko nyine udasa nk'umu artist, umufana wawe mwatandukanira he? Mwamuri kimwe. Umufana we kintu akeneye no kukubona uri hariya, abona uri umu artist kabisa, avuga uriya mutipe niyo mpamvu ujya gutya nkabona Bushara arahinduye style, aragaruje. Mbona Kevin ashyizeho agatuta arakagaruje, ashyizeho ibiki. Bishanya wowe ntabwo twakuvugaho, iyo nkugezeho nshyiraho akadomo, kuko ibintu bijyanye n'imyambaro yawe mu bintu bya mbere bikorogana, kuko uba watwitse pe. Uba wabyitabira. Ni byiza cyane kuba ngo ufite hano kuri Transit. Turakora hirya tugaruke hino, urumva turaganira kuri kariyeri yawe, tuganire ku buzima. Reka nsubire inyuma gatoya. Hari indirimbo ufite, imwe mu ndirimbo ntago nashidikanya kuvuga ko iri mu ndirimbo za boostinze Bishanya. Indirimbo yitwa Otsma Remix. Hari iyo nzitari remix. Byagenze gute kugira ngo ukore remix na Juno Kizigenza?
kugira dukore remix indirimbo yarakunzwe cyane hagati mu bahanzi hagati mu bahanzi ubona kuvuga abahanzi urumva abantu bari muri industry muri industry niho yahitinze cyane abantu bayirimo kurushwa yahitinze muri public no muri public bari bayizi so rero haciye amezi nk'ane cyangwa 5 yarasohotse ni menshi naje kuvugana na Nando manager wa Juno so Nando aza kundeba mu rugo turaganira mbwira ko bifuza ko twakorana collab remix then nanje bari basanzwe bakuzi twari tusanzwe twarahuriye muri studio ariko Juno ntago twari tuziranye ari nziranye na Nando kuko umunsi shooting iri ya video Nando yari kumwe na Bruce Melody bari kuri The Man kandi niho twakoreye shoot so rero uwo munsi nibwo nahuye na Nando so rero Nando aza kubona contact yanjye aramvugisha turapanga indirimbo turayikora irangije ba successful. Igitero cyawe waje babwira ngo ukirero duhe vibe mu gitero cyawe ngo yabikoze kubw'impamvu umupanga wose wari kuri tatu not fair mistake gedado nubwo byamusabye gucibwa iwabo boy bishanya ikili bado yahisage imihanda aratigita Otsma we elevate karimbo keza katwitse ndabiza abantu bahise batangira gukunda bishanya cyane noneho nyuma y'iyo ngiyo wakurikijeho too bad you know narinzi ko ari slogan kawe buriya rero kahise kaba slogan kuva too bad years ego kaje kuri too bad nyine kahise kaza kuri too bad so ndagira ngo tuganire ikintu kimwe kuri no industry yacu ya music abahanzi baragira bati hano mu Rwanda turakora nitumara tugiye Amerika tujye Kenya tujye ubivuga hiki ngewe mbivuga yuko ari ikibazo gihera mu bwana yego ko ni ikibazo kandi twumvaga ari igisubizo ntago ari igisubizo ko wakwagura n'imbago n'imipaka n'abafana baguye kisi none se baguye iki baraguye abahanzi bose bari muri Amerika abari muri Canada abari muri Belgium fame bafite bayibonye bari hehe mu Rwanda hano nta wakoze hit ari yo ngo tumumenye hit ari hari ngo tumumenyereyo bro n'uwabigerageje yakoze akaririmbo kamwe ntago twongeye kumwumva none se urumva so rero nimvuga ngo ni ikibazo gihera mu bwana gera mu banyafrika ni ikibazo kiri muri Afrika rusange kuba umunyafrika wese akura yumva yuko hari ahantu heza azajya hari ahantu heza azajya kandi aho hantu heza yahakereya aho ari you understand already bajya kugenda bafite comfort no say what do we fight for comfort and freedom and money is included bro you can't have freedom to come here and chill when you don't have money comfort you can't have comfort when you don't have money uruva byose iyo success tuba dushaka twese so rero numva yuko twakuze twese turi abana twumva ngo umuntu wagiye Burayi aba yakize kandi hari inkubiri yigeze kuza muri za 2005 famiye z'abakire zose zigafugurisha ibintu zikajya he i Burayi ugasanga umuntu yari deje wa banke agiye gukora muri KFC hehe i Burayi yo mu Bwongereza none se aba bahanzi bacu uri kubagaya ko jewe abahanzi ndabageraho reka banze nkumvisha ikibazo ahantu gihera muri dreams gihera mu kudreaminga kwacu nimba umuntu ashaka kuvuga ngo ngiye i Burayi nubwo nabamaye ibobo bro ufite ubuzima bwiza iwanyu muri Africa you want to be homeless where in Europe or America urumva icyo ni ikintu cy'imyumvire tu so rero ko umuhanzi yakora umuziki mu Rwanda miliyoni ya mbere akojeje mu ntoki akaba yikuye mu muziki 2 3 4 5 20 yamara kujya miliyoni 100 akahita ajya hehe USA ese bari ubona bava USA bari kuri USA bari successful amafaranga menshi bakorera bayakorera muri US cyangwa bayakorera yo baje mu Rwanda ubwo uri kuvuga ku bahanzi okay simbitekereza ko hariya amafaranga y'ubuhanzi bakorerayo
yaba menshi kurusha ayo bakorera i Kigali kuri kariyeri yabo yo buhanzi, ariko hakaba izindi wenda opportunities zibayo zishobora gutuma bakora ku mafaranga menshi kurusha. Okay, no, let's come back on those opportunities. We create opportunities. Sibyo? Yego. Abantu nibo ba creating iki? Opportunities. None se nimba uri umuhanzi ubaye successful mu muziki, ubonye miliyoni 10 muziki 50 100 urazifasha n'amaofre yo kujyaho hanze ukagaruka, n'amaofre yo kujyaho hose ukagaruka. Ibyo byose wabigejejweho n'iki? N'ubuhanzi bwawe. Ubwo opportunity wayikuye hehe? Mu muziki. Yo kwikora ku mafaranga. Ese ntago ugira dream yo kubona ko ibyo bintu wakuyemo opportunity wabibyazamo opportunity na contact ufite na experience ufite bikabyara ndi mafaranga menshi? None se kuki utabona ko umuhanzi yakwagura izo mbago nizo mbibi? Zagura izo mbago ariko muki mu muziki. Ntago nanze ko waba uri muri Amerika ugiye gutawaza abacecuru. Ugiye gutawaza abacecuru kuko cyangwa uri gutwara igikamyo. Oya, gikamyo nakazi keza man. Oya, ngiye nimo ndakubwira ntago waba uri umu artist. Urumva? Hari ba Bishanya, hari ba Kenisol, hari ba Kivumbi, hari ba Ishkevin, n'aba young artists, sibyo? Kandi kugira bakora umuziki maybe namwe mwababanjirije hari tafari mwashyizeho. You understand? Kuko nimwe mwabatena motivation. So, if you are taking the money and you don't give back to the community, nta legacy uri gusiga. It's a problem. You understand? So those people, they take but they don't give back. Muri bose ninde ufite band, tureke studio band ya music ye avuga abana ndabafasha. Ese bari abana bacuranga muri band murumva bazagira amafaranga gute? Awonze ufite nka bande nakeka ni nka Mani Martin nese hari ubwa biburayi ishwi, ariko nka se The Ben Mani Martin sa afite studio ye. The Ben agira bande ntayo medagira bande okay, tureke kubibanda abo ngabo nta nubwo ari bo ndi kuvuga kuko ni benshi n'abakamishi baragiye n'abakitoko baragiye, ariko ubugiye tuvuza abantu bo hanze mwumva ayo mazina ariko nuko ari bo basa nk'aho balidinze. Okay, nibo balidinze, ariko turi kuvuga ikibazo kiri generali batajyana umuntu ugira ngo nibasiye abantu runaka. Ngiye ndi kuvuga kuri uko nge mbona ibintu point of view yanjye. Yego, simvuze ko umuntu ujya hanze ndi kumublaming, ariko dutekereze nk'abantu kuko tuzahora tuvuga ngo umuziki ngo wacu ngo urabura iki ninde bireba ubundi ninde bireba ba nyirawo. Ngenda kubajije mbwira umuziki kugira iterambere ryawo bireba ndi ba nyirawo abawukora. Nese mu gihe abawukora batawubona nk'ikintu gishobora kuba, nimba tuvuga ubonye miliyoni 10, aha reka nkubaze, iyo ufite boutique ugacuruza miliyoni 10, iyo ugiye kurangura ubutaha uranguza ngahe? Nka miliyoni nka 7 ukizigama 3. Yego, noneho bo bafata miliyoni 10 akahita yena akagura inzu ya miliyoni 7 mu muziki agashyiramo 3. ariko urumva aba kirimo ikibazo cy'inzara, urumva tacyariho ikibazo cy'ubuzima, ntago ari ubuzima. None se reka nkoze bishanye uzi umuntu witwa Elon Musk. Yego, we no brother we bajya gutangira company yabo bararaga muri office yabo. Suko bari bananiwe kugira gute kurentinga cyangwa kugura inzu, ariko bari bafite iki dreams. So emerube mu bukode winvesting hahandi wakuye ya mafaranga ni winvesting amo 7 million, hari wungutse 10 kinvesting 7 ugasaving 3 hazaza 20 next time. Nose bishanya umuhanzi w'i Kigali sibyo ari mu bukode, ayinzu ni ikibazo, urumva concert ni rimwe na rimwe kontra iryoshye ibona umugabo igasiba undi, ugize uwo mugisha wo kubona izo miliyoni 10, ntago wavuga ati nishyuye inguzi inzu ya 7 kugira ngo mve muri ubwo bukode no muri iyo haso. Wende umuziki mushyiremo 3 uwo muntu wamugaya. Iyo ubonye miliyoni 10 ukahita ushyiramo iki ukagura inzu ugashyira mu muziki 3, ngiye sinakugaya kuko buri muntu wese agira imibare. Ngiye gusa nkanjye nka Bishanya numva ko ikintu mbonyemo miliyoni 10 mpita mvuga atahuga harimo miliyoni 100 narabona neza.
you understand ziri ahantu kuva ngeze ku 10 ijana ziri hafi aho buriya reka nkubwire none se reka nkubaze utoraguye aka kantu aka kantu gatoye mu nzira utazi icyo ari cyo umuntu wa mbere ubajije akamubaza ati aka kantu urampangaye kata kuvuga ati ndaguha miliyoni 2 wamusubiza ngo cyavuga ngo yame cyangwa wamubwira ati hoya man 2,500 kugira ngo urebe ati zana witumenya ko ako kantu kagura miliyoni 10 urumva nimba gwaye 2 hitumenya yuko harimo miliyoni 10 nk'umuntu ureba kure ntabwo aba ari buguhe miliyoni 2 ngo wajye kukagurisha kuri imwe kandi nawe si ikigoryi kuguha miliyoni 2 aba yamaze kubonamo business rero we umubosi nakuwa akazi akaguhemba miliyoni jya umenya ko umukorera miliyoni 10 reka ubu boss wanjye boss ndabimenye ko yasyaga ubu boss wanjye nicare menya ko yakandagira umva boss nimba guhemba miliyoni kandi ukayibonera igihe jya umenya ko korera 10 buriya aba yakoreye 9 wakaguha kamwe niyo mate niyo mpamvu bababwiye ngo mujye ku ishuri muzabona akazi niyo mpamvu bababwiye mujye ku ishuri muzabona akazi yantebe yitwa ngo iki aba boss yo mu office nyibutsa yantebe ubwo nitwa ahita nizurihe yantebe kandi nayibonye mu biro bya boss wanje nanje ndasuza aba boss bose bari kureba ikiganiro bicaye kuri nizurihe bameze neza barahari baba bafite YouTube bari kureba bameze neza baryoshye hanyuma tukiri kuri industry yacu unabateranyije n'abakozi babo tukiri kuri industry yacu hari ikibazo cyavuzwe hambere Ngizimana ndakubonye uri umwe mu bantu bari kumwe n'abahanzi batandukanye ama studio atandukanye ari ukuntu umuhanzi abagiye gukorana n'undi collabo akaba ngombwa ko amwishyura njyewe niba nkeneye Bishanya kugira ngo aze dukorane collabo arayanca kubera ko Bishanya afite hit ye n'urugero byagiye bigaragara hanze aha abantu babatanya no kubishwaniramo shaho bino bintu urabyemera cyangwa ntacyo bitwaye kuba umuhanzi yakwishyura undi bari mu gihugu kimwe kugira ngo bakorane iyi collabo bya indi nyine nakubwiye ngo ninde bireba industry kuba yatera imbere ni ba nyir'ubwite kuba umuhanzi yakishyuza mugenzi we ntago ari ikibazo ko ni business you understand kandi umuhanzi kugira ngo afate hit urabizi nawe imvuna aba yashizemo amafaranga muri promotion ibintu byinshi cyane so ntago ngewe namuveba ahubwo ikintu cyaba gihari ese ako gafatanye ko kugira koko tuzamura uwo muziki kazaboneka gute mu gihe ntange ntakubeshye ejo bundi byambayeho umwana ufite uturirimbo 2 bari 3 urumva ndamubwira ati yo dukora indirimbo arangije arambwira ati ndamwishyura ndabizi cyane izo kese zirahari ndamubaza se ubu abona wararakaye yewe ntago namurakara ahubwo naramubabariye numvisha agahinda kanyishe yamubaje se urashaka ngahe ambwira ngo mu 300 kugira ngo Bishanya akorane n'uwo mwana nabuze si umwana kwera utangiye kwishyuza gibuza safite duhiti twadanje naribajije se ngo profite iryo zina rye nanjye uhebe uyamuhe nahise vuga si umupeti uri nyine tu ntago waveho umuntu kwasa amafaranga ariko se koko ibyo bintu koko biramacinga hari umuntu ubusubu abastari babiri mba numva yuko badakwiye kugira gute gusabana amafaranga wenda umuntu aturutse iriya urumva ari umuntu ubona yuko urumva aturutse hakurya iriya urumva aje mu gihugu cyawe ko natwe tugiye hanze tugakenera collabo wishobora kuyibonera ubuntu ushobora kuyishyura ni ibintu bibiri so ariko nk'abantu turi kuzamura umuziki kandi ufite ahantu nta hantu uragera numva yuko kwishyuza abahanzi bagerageza koroherezanya bagafashanya yego nanone ntago umuhanzi munini yabonera umwanya abahanzi bose urumva ariko let's try to so ntago byemera ko umuhanzi yakwishyuza undi yenda byemera umuhanzi yakwishyuza undi ariko murebe umuntu uri kwishyuza ninde ari kwishyuza nde ese outcome ngiye kuhwereza ko kuyo muntu hari umuhanzi utabwira undi ngo ari kumuha platform
yego sibyo yego bagiye bombi guhuza abafana babo bakenjoy ko at the end of the day twese tuba dukora indirimbo muzikorera abakunzi banyu tuzikorera abakunzi bacu so rero umuntu nimba afite abantu be nawe afite we kujya kumushyiraho amananiza icyo gihe bihinduka beef kandi bitari ngombwa beef ntago yubaka beef irasenya hari n'abavuga ko bakreye ama beef bakreye kugira ngo ibintu byabo bigere kuri urabizi nabyo byaravuzwe hambere kugira ngo nk'umuhanzi afite nk'indirimbo before kwa releasinga akabanza agakreye saga abari abahanzi babita agakreye sa 50 cent babita baba bari gutrolinga nyine urumva bari ababita aba moment chaser baba bari gucesinga moment iyo wizeye muri art yawe ishyira hariya kayipromotinga abantu bakayumva ntabwo ukeneye gupromotinga story ukeneye gupromotinga indirimbo urabizi ko ari ibintu bihari no ku isi yose ni strategy Kanye West na 50 Cent ni strategy bro barashwanye kugira ngo bacuruza album ngo bare bucuruza ngo nyinshi ngo copy nyinshi Sunny na Bruce Melody ni strategy barashwanye kugira ngo baducuruze ho reka nkubwire as long as you reach there inzira uba waraciyemo ntago zimataringa what matters ni uko uri hariya nimba umuntu atrolinga indirimbo igagurisha cyambere nuko agurisha izo sakasi zindi biterwa n'amahitamo n'ukuntu ashaka gutwara career ye nimba umuntu ashaka gucuruza dororo n'imiziki gacuruzwa urumva nta ribi undi nacuruza imiziki agacuruza wenda se abantu bacuruza ibintu byinshi ibintu byose ni ibicuruzwa hari n'abacuruza ubuzima ubuzima ariko umuntu ucuruza ubuzima ndamukomeje icyambere ni ukugira gute gucuruza ubitse byahindutse se ikintu cyambere ni iki ni ugucuruza yemwe ngo ibintu byahindutse ikintu cyambere ni ugucuruza bitewe n'icyo ucuruza ubu twe turi gucuruza imiziki n'amagambo aka kanya ni dororo turi gucuruza n'umuziki ase dororo ni iki bisha dororo ni iki ebana you will know nzabimenya so reka twigire ku ndirimbo yawe nshyashya man wasohoye bang ya bientôt iriya ndirimbo kuko ndashaka kuza kuyigupiningira kuri kiganiro hasi abantu bagakomeza bagakurikirana iriya ndirimbo girlfriend wawe araza kuyikunda uze kuyimwumvisha yitwa ngo iki ngo nyimwumvishe uyu munsi uri off nimuza kubonana uyu munsi uri off duty nimuza kubonana uze kuyimwumvisha arayikunda yego yitwa ngo iki mbabarira na freestyle ribo muhe kwanza ugiye kwiririmbira girlfriend wanjye niba ari abakunzi koko barumumpere gift hano ari navuga ati wow ari binuza kumera neza urangira neza bisha okay wayise ngo iki mbere na mbere indirimbo yitwa Money West yamukundi ari byo ubwo buraraho muvuga ari bwo bwamupofoye kandi hari abantu badakunda abantu bitonda yego urugero nkawe nkunda abantu bitonda kuko ndi umusazi okay hari udukurikiye nawe ukunda abantu b'abasazi ndagusuje okay warukintera story nyine indirimbo nuko imeze so urimo uravuga ibintu umukobwa wagukorera bw'ubuwara mukundira tu duhemo aka vibe gatoya ubundi kugira ngo abantu baze kugira n'ubushake bagende bayirebe kuri channel yawe mumaride namukundi y'ubuwara hari she's a top stepper akabyizi ku munsi gahera muri shawa binkorera umunsi nkisigara n'ikawa shikari juice mikari banana anyungutira inuzi mu matamatama money west minoke where you spend that money west fear Gucci and Prada money west minoke where you spend that money west fear Gucci and Prada girl numvishemo ase iriya njyana uririmba ni ihe bishanya ni dancehall ni afro pop afro trap this is afro dancehall sure
It's Afrofusion these days. Nago nabwira I'm a dancer general. I know. That you already know. So I'm trying something that you never knew about Bishanya. You understand? Right now I'm doing universal music. Yeah, umuziki wose ubunda ukora amapiano mwara yabonye. Sha wadukuza amapiano uri kumwe na Ivanova. Na Ivanova. Ira ndirimbo njemba numva wandirimbira tu. Mbabarira. Uzishyire muri concert. Arimo akavasi kawe nasariye. Wese musundu mukwata gaho mu manuri ntugufata igisusu fata ipiki ryaza ni nzawari wayikoze yonge yawe na Ivanova ni heavy kick. Iyi nshasha ndo wayikoze mani Holy beat murder. Holy beat more Nesco yagiye. Yeah, yaragiye ariko akazi karakomeje bro. Akora gutadahariza. Internet bro. Wow. Yanyohereje beat, mwohereza amajwi, aramixinga, aramasteringa, anyohereza product. Wow. U Rwanda tugeze kuri iyo level yo gukora umuziki. Nese waruzi ko dukorana gute n'aba international producers. Collabos bari international ni gutyo is arohereza hanyuma subwo video iyo yari nka collabo video irabura video nagibura ufata amashusho yawe agafata amashusho yakakohereza cyo kamwohereza bakabyeditinga ni ibintu bisanzwe tu we transfer everything bigahurira hagati irahura indirimbo yawe abantu bayisange he bibutse indirimbo wayibona kuri platform zose Spotify Deezer everywhere Apple Music YouTube nkankurikira kuri uburyo movement zose nkora kuri Instagram ni Bishanya Twitter Bishanya everywhere is Bishanya actually ahantu hose ni go on Google bagoogling Google it Bishanya barakubona se barambona bro Bisha umaze iminsi ntakubona ku mapost nta bitara muri kwitabira ndi kwitabira ibitaramo ahubwo gusa bitari byo mu Rwanda ejo bundi nagiye muri festival Zanzibar International Reggae Festival. Wow. I performed, I was invited there. So I'm planning to attend some other festivals outside ariko so far ibitaramo byo mu Rwanda igihe nzaba demand muzambona uzatwonona muzambona igihe nzaba demand abafana bakansaba aba promoter muzambona cyabategura ibitaramo kuko buriya zirasaga z'abahanzi bavuga ngo abategura ibitaramo barabasuzugura ntago wabarenganya none se umuntu nimba wagiye kumuganga guhe platform ushatse kuvuga ko aribo babisabiye hari abahanzi bajya kwisabira ntago ari bose hari ababa demande abari abakabashaka ariko hari n'abajya kwisabira so uwo muntu bro waje usaba kugira azaguhe respect biragoye umuhanzi n'uwakoze abantu bakaza kumushaka bakamwindorsinga ariko bashaka kugushaka nanone bikagenda uko kagenda ute ntibakwishyure cyangwa bagatinda iyo bagushaka ushyiraho amategeko barakora ariko wewe uko batarakwambura buryo baranyambuye baramaze Bishanya n'ubu ndi kuririra mama wowe kuri MC bako batarakwambura ntabyo zise ubu ndi none yo kujya bana byo kwabaye musinzi yuko bundi batarenga nka batatu murenze mu gihugu mwebwe byaje gute nyine urumva bategura ibitaramo wenda abahanzi tuba turi benshi iyo uri abamuhaye imwe undi araza akajya inyuma akavuga ati none natwe twarinjiriwe rero haje za karite zivuga ati ngiye n'ubuntu ndabukorera ndabukorera mu mureke uriya ko ari ukubita uyu w'umuntu kadopfe koresha ubuntu cyangwa uwa makeya ariko ndabasuje aba MC bose bakorera makeya no bari nshuhuje abasani bajya gusaba platform ndabashuje ndashaka tuzazana tugana ikiganiro cy'abambuzi hano hari abantu batwambura njyewe nzabatunga n'intoki je ni wanyambura bro nuso wabigenza nta muntu ufite ideni uziko Buda yamamaga yambwira ngo mwishyuriza ahantu ntazi na konto amwira ngo agiye kujya kwishyuza bamwambuye ngewe rero uzi wabonye filime ya Collector ibi najya kubishyuza nka Collector wallahi Collector yishyuza gute uze kuyishaka ngishake ararwana hoya nukarwana ni hardcore nukwita nza noneho ebana ntago ariko wanyambura kuko mbere yuko unyindosinga ugomba kumpa umufungo wanjye ntarwo nava akavumo bafite ayo kurya ayo kwambara mbanya afite so ngewe reka nkubwire bro ibintu byo gucesinga
amafaranga naje gusanga amafaranga ni meza pe ko amafaranga menshi cyangwa se amafaranga mu by'ukuri ntago ariyo dukeneye comfort, dukeneye na freedom kabisa. Ibyo byose urumva iyo bihari n'amafaranga agomba kuba hari kameme. Ibyo byose ntiwabigira udafite iki umufungo. So ngewe ikintu cya mbere nakemuye ni icyo ngicyo. Rero uzaza kumpamagara ndababwiye check ujye uyitegura hakiri kare. Ujye uyitegura Bishanya ntago uzamwambura ngo akugwa amahoro ndakurahiye. Umuntu arufite gahunda yo kwambura Bishanya. Oya pana kunyambura, umuntu ufite gahunda yo kumikira akajya utegura check hakiri kare. So nanjye ndi gutegura ikiganiro cy'abambuzi mu minsi iri imbere kuri transit munyitegure. Abantu bose banyambuye hano uzakoranya abantu zibambuwe muhurire hamwe, barahari benshi muhuje akababaro. Umuntu witwa nanjye kubavuga paka ndumva nzamuye adrenaline irazamutse divoro ariko nta kibazo, isukari isizamuka. Mbabarira mba nibutse ukuntu abakoboyi baba baranze kumpa amafaranga nakoreye kandi buriya ako birababaza. Bavuga ko umwuka duta akibaze gucezereza ubuntu man ukabira icyuya. No wowe uraceza warabibonye uraceza sawa uvuga nabyise gucezereza ubuntu ubundi ni igitutsi. Yego ntabwo ujya mva umuntu atukundi ngo gaceze. ako kantu niko kabi ako ngako niko kansemo ni igitutsi. Ubu naceshereje ubuntu koko. Gucezereza ubuntu ni igitutsi, ni nko kugutuka. Rata. So abafite umugeso yo kwambura abakoresha babo akoreba ikidredi cyawe ukuntu kiba gisa. Imana uko kiba cyanampenze none umusa. Umuntu yarangiza akagukinisha bro. Wow, well and good. Twaturikiganira na Bishanya Big Bang. Harya ka Big Bang kavuye. Big Bang ni izina ryabanje kabisa, niryo zina nahereyeho. Ebana niga secondaire. Ya numvaga sound nkavuga ati ibi bintu abantu bakumva sound imvamo bakumva ase harakanura Bishanya kamvugire. Ariko nawe yewe ngo kwanza concert ngiye kuyitegura. Babarira concert urayitegura rya ariko subune wa mugani turi bundi rikakubwira turindira gute ko baduha akazi, why not twe tutakwitegurira ibyacu. Ni yabya ni nakubwiye tubona miliyoni 10 tukagura iki imodoka. Oya bamwe banagura imodoka, hari abahanzi batunze imodoka zihenze badafite studio turabazi. Akamoto kararyana Bishanya. Hari abahanzi bafite rebo zo muri mutwe mutwe rebo zo muri mutwe zifite amazina ariko tutazi aho zikorera, tutazi n'abantu zasayininze. Kageni tuzivuge se gusa hari rebo ziri muri mutwe ziri muri mutwe ubwo ni kichwani. Urumva? So umuntu nimba atafata izo miliyoni ngakoremo konseri agategereza ihombe agume ku kamoto agategereza nde nibya ndi nakubwiye. Umuntu nagutumira hari akaguha miliyoni jya umenya ko wabona zingahe 10. So rero bo bishimira gaki ko ka miliyoni yakubita akadiru navuga ati hari abambaye miliyoni reka nshyiremo ndebe ko nanjye nakusanya. Kandi abahanzi urabizi turafashanya. Umuhanzi ufite konseri kenshi tujya abagenzi bajya kumufasha. Bro abahanzi bo muri East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya nago Kenya buriya nabo industry ifite ibibazo. Industry ifite ibibazo iri hejuru ariko kuko ariko ifite ibibazo. Gusa muri Tanzania abahanzi baho nabo tutazi twe bafite ama festival yabo bategura. Uganda bagira ama festival yabo. That's how they make money. Nibo bahanzi bakize muri East Africa kuko bakora ibintu byabo. So nutegereza ko runaka zaguha akazi ni nko kuba umukozi nyine. CEO n'umukozi n'abantu babiri batandukanye kabisa. Na fagitire bitandukanye. Ni handi uzasanga intebe ari we bari kukwakira. None se ni gute abahanzi batinyuka bakavuga mu muziki nta mafaranga arimo kandi tuzi abantu bafite ama billions bakuye mu muziki batari abahanzi. Baba manager se bama label bamwe bateguraga bya bitaramo bimwe bagahemba abahanzi akamiliyoni kamwe bakoze show nk'eshanu mu kwezi. Bafite ama miliyari. Bishanya ufite ishaza ufite ibintu byinshi byo kuganira hano. Jewe ndabireba nkazunguza umutwe ukavuga ati ibi ni iki
sawa gusa nyine abahanzi dukeneye kuinvestinga muri kariyeri zacu twishyiremo amafaranga kugira ngo nimba koko ushaka kuba nk'abariya dora tubona amafaranga uyashyira mu business yariyo yose ushyiramo amafaranga bro ntago n'amafaranga. Ndashimira Bruce Melody yigeze gutwara igikombe cya Guma Guma avuga ijambo rikomeye aravuga ati nakoraga umuziki nta mafaranga mfite ati ubwo mbonye amafaranga ngiye kubakorera umuziki mwiza kandi umutipe yarabikoze man yarabikoze kabisa. Guy is good. Yeah, he's good kabisa yagerageje collabos bamusabye arazikora ibitaramo aragerageza ameze neza kabisa ameze fresh so njemba numva ari urugero rwiza rwo kuinvestinga mu bintu byanyu. Yes, mufata amafaranga yanyu mufata amafaranga ngo ujye ku Gisenyi n'imbogege fata amafaranga yashyire mu muziki. Y'igisenyi ni iki? Na box Roza imbogege baziteye ahuzo. Mbogege nta ribi ariko nujya gufata umufungo wakoreye ukawujyana muri mbogege uri umuhanzi ufite ahazaza uri gusubira inyuma huruzo. Ukuvuga ngo rero umufungo wukire mu kazi ibintu byose buri gutekereza akazi nibwo uzagira aho ugera tu uzagira aho ugera. Iyo turi muri transit line tugira challenge, ni challenge ebyiri. Urampa top 5 za Bishanya numa ngo number 1 iraza kuba Money West niri bube number 1 hanyuma izindi enye uratora indirimbo ushaka za Bishanya zibihe byo apana zawe z'abandi bahanzi bagenzi bawe ariko z'inyarwanda zibihe byose kuri Bishanya n'undi indirimbo nyinshi ra nubwo uratoranya mishana. Okay buretse nago turatangira ndi nanjye gusobanurira indi challenge ndaguha ibintu bibiri cyangwa abantu babiri utoremo kimwe. Twagiye tubanze na top 5 ku ndirimbo. iya mbere mvuga indirimbo ya mbere ibihe byose kuri oya ya mbere irabi yawe yishaka. Money West numango muri zo 4 ushaka kuzana mindi ya Bishanya ushaka. Money West ifashe number 1 ubwo number 2 ni rero reka nikuremo kuko indirimbo zanjye zose ni izibihe byose. Okay ariko number 1 igomba kuba yawe. Reka tuvuge ko barwanira imyanya ya kane yindi ariko number 1 harimo A B C D E F G nta kibazo. Okay number 2 hari indirimbo yitwa imyaka 3 hari ebyiri ya Casanova ariko nane ngabo yari yakoze indi version of course original man original ni Kasa. Okay twagiye number 3 number 3 kaza Miss Chanel ndarota Miss Chanel gatatu kane kaza Chanel afashe gatatu ubwo kane ninde kibazo zabaye nyinshi gwa moto uzi n'indirimbo irenza se andika M andika C fatanya somensi aguruka simbuka koma uriya mugabo yasize insigamugani mbaza ngo niyi Mahoni Bon uzi insigamugani yasize kubaka izina si umukino bro kabisa ifashe number 4 ariko se kandi mise mbona ko uyu muziki wawutangiye kera kubera ko indirimbo favorite zawe yala ama oldies. Okay number 5 number 5 rero biragoranye cyane harazamo my favorite Miss Jojo. Man Miss Jojo man yihe siwezi enda siwezi irarenze ariko hari indirimbo ye na Rafiki nyamna DJ wa icyo kigoma kora kazi iriya ndirimbo yaranyinspiye tu. Wow nta hip hop ijemo nta dancehall ijemo ariko Rafiki ni dancehall quand même. Ndakubwiye ngo yaranyinspiye ndirimbo. Okay thank you so much kuri top 5 zawe reka tujye kuri challenge. Uri tayari? Nzankubwira abantu babiri wowe tumbwira umwe wawe uwo nkunda cyangwa ukunda. Okay Miss Jojo Miss Chanel. Miss Jojo. Okay Rafiki Mahoni Bon. Rafiki. Rayon Sport aperi. Aperi. Yeah. Riderman Bulldog. Double G man. Double G? Yeah. Okay. Buravani Yanga.
Amen. Aho ntago nahitamo ko n'abantu babiri bari muri field zitandukanye. Ariko ntacyo ni babiri giri nawe fata witoranya nta kibazo. Uriya rero Yanga yaradukujije. Twakuze tureba agasobanuye ariko sinumva ukuntu atora agasobanuye n'iki n'umuziki. Uravana ari sweet. It's a challenge. Aho ndatsinzwe. Ndatsinzwe. It's okay. Anita Pendo, Bianca Baby. Bianca Baby. Nawe umva akazina ukuntu kavuze. Of course baby. Of course. Baby. Wow. Hip hop R&B. Hip hop. Bushar Bushido. Ish Kevin. Bush. Ntanubwo tetinze Nago wagira. Nago wabitinda. Igifuro cyangwa rikeri? Liquor man. Lika? Yeah. Ifege cyangwa noa? Naho ndatsinze. Bisha nago wabingora. Choose. No cigarette smoking in my room. Okay. Challenge ya nyuma. Kenny Soul Juno. Ubuzama nutsindwe. Bose rero bafite amahiti. Nta bose dukeneye. Yeah. Kenny Soul. Sure? Yeah. Okay. Nta kibazo. Ufite amahitamo yawe. Thank you so much. Thank you so much. Ndagushimiye cyane Bishanya. Ijambo rimwe ku bafana bawe, ku bakunzi bawe, akunda umuziki wawe. Wongera ubibutsa bari bukure Money West. Ubundi tuhatwiki ngusezeri. Abafana banje ntacyo nababwira bazi icyo gukora. Big Bang Bishanya everywhere. Thank you. Ako gusa. Ira ndimo ho isange nanone bibutsa. Big Bang Bishanya hose. Yeah. Bazi icyo gukora. Nuba ngo urabiba hari. Nubundi kujya kubabwira ngo mujye kureba bro ntago babikora. Iyo babishaka barabikora. So you know what to do. You know what Wagwan. You know what Wagwan people. Reka mbashimire. Twatiri kuri transit line. Nari ndi kumwe na Bishanya Big Bang umuhanzi nyarwanda. Umwe mu bahanzi bakubita hit bagakubita hit ubundi hagacya. Mukomeze musupporting Rwandan music and Rwandan music is on top always. Katubashimire nge nari MC Buryohe Imana ibaho umugisha. Ciao.